wasutse ku mwungu butugiye akitse akakanya urabyibagiwe urabizi ngiye rwose iyo naburaye sinjya ntekereza cyangwa ngo nibuke ibintu twa tujyemo urase gusa kubona ko tujyanye ntacyo nakimwe nzi ngo tugiye mu bungu aka babyeyi baragowe koko ibisorori bibi byibirayo baraye uri ukarenza ni jage y'igikoma nibyo wita ngo wabura akatse kusiga ugira urwenya nabyo urwenya nimba urya ibisorori bibiri byibirayo ukarenza ni jage y'igikoma byo nibyo wita ngo wabura subwo wazwa ni ibintu bingana Wena nyine nkiyo nari igitoki cyangwa gafiriti. Kwigitoki, so bibirayo nimba bitaguhaza ari byo bifata mu nda bw'igitoki kiraguhaza. Cha rero burare ngiye sinzana kubeshyo nari ibiryo nkunze, sibinsaba kurya byinshi. Cyane cyane no nkiyo nariye nk'agatoki. Cyangwa iri insina n'igitoki kiri. Ntiwagireka gusoserezanya. Ndi insina gute se ngiye mpindutse nka pasi mbimenye. Ah koko tuziranye turarinda dushkwana dupfiki twajyaho badutumye. Baya tukireka tubanze tugira ibintu twumvikana tutaza kugera aho badutumye. Mvumvuye sibyo sister wanje muva mico wigeze wumva ari ikintu nkuvamo nico utavuze se ko byose uba warijajwe wowe wigeze kagasa ku gatoya eh ujya wibuka ko umwanje uje ucika filo wajya kubona byose ukabona ndabivuze ta Duvuga sha n'ubundi wabona ndi kwinginga akantu kangana gutya yavuga gute wongana gutya bikubuza kurya ikiro cyakabona numvira kandi kutongera aho ibishimbo by'igihu kwanza kubya byumve neza igihumbi kivamo ibiro bibiri by'ibishimbo No, ibiro bibiri by'ibishimbo kabiri cyunganurike. Bazi n'ugiye imyaka 50 uzaba igibingano. Ibyo sebira kureba wagashinzwe. Hey! Iniyo narya ibiri ijana cyangwa 200 ibyo bikureba iki bigutwaye iki? Kubigabanya ariko. Gira ututone amuti iki mu gifu cyawe wowe. You will move out of this house. Buriya kuntu mira amateke ya bwahise nkumira kerera ugira ngo ni ibyina. Alien wowe. Uga nunzanye nunzanye. Noneho tumenye isosi hasi. Umbi isosi tuyimene hasi se nyine. Tuyimene hasi n'ubonze kureba ikintu cyiza kuvamo. Cyakoze no musore w'imbwa kwisi nabonye unyara mu kado. Ese wanjye unyihanganire sister wanjye muvanye ndera. Afite ikibazo mu mutwe. Nanjye kunyifatishwa misa nzi kunyara mu kado. Tuki mwana wa mama rwose. Kuba waravukanye uburwayi bwo mu mutwe ntabwo hari wabigizemo kandi nanjye nka musaza wawe ntabwo hari nabigizemo. Ugusanga nagukunda cyane. Ndanagusezeranya kuzakura. Jya kuzabanze witeho njye ndeka. Kuko nubundi njyewe niyitaho narangiza nkakwitaho kimbabaza no kubana n'uburwayi uburwayi no ufite utazi gutereta bose sister wanjye mwihanganire nyine wajya agira ikibazo mu mutwe cyo kwibagirwa ibintu byose akenshi ne twamusize mu rugo dusanga ibintu byose yabimenaguye nyine kubera ko agira icyo kibazo si ibyo gusa hari nubwo tujya tumusiga mu rugo tugasanga agiye gukina n'abandi bana yagerayo nabwo ntataye yibagiwe hatanye nyine ikarangira taraye mu rugo bavuze ko ari ujya gutereta tukakubura ajye gutereta nibyo utanazi sinjye aho guteretera tabanya kubeshya wowe uneretera gute se kandi nkuruta naho byibaza ikintu guteretera kandi undutse aha ubumise bimwe nakubwira ko ubu yatangiye kuvangirwa eh nimba navangi wase isite nayo yavangi wowe umugore kuryo wambara amasutiya eh uri umugore ubwo ndareba ari nje nawe ni ndo wavangi washa wambara amasutiya y'abagore gusa akirwa n'ibyawe njo narukubwira ngo nicirwa ikindi iki kandi jyane kwa muganga Niko, umutwe wabare yirekamo petroli bacukura amanya mu gengeri. What? Cyangwa bikoba byangira ngo byatwitse igipande kimwe cy'ubwonko bwawe utekereza. Kubera. Ngo kubera. Kufa tukanze by'imbere y'abantu se babiri kumaririra. Wowe kwirarira imbere y'abantu bikumaririra iki? Okay, ntacho. Ariko ubugomba kunyuma nka mukuru wawe. Gitanya ibanga muri umuntu n'uzitege ko nzakubanga mukuru wawe. Shit, wangu mfumva ngo basenye mpanye. Reka tubanze dukemure bino bibazo mbere ko tujyaho tugiye. Ubwo bujajwa bwawe se ushaka kumbwira ngende ngende cyangwa ngusi. Umva mpanye bibazo. Harje wundi tugiye he? Ko hata masenari. Eh, uzikare byo koko ne narabyibaje harje tugikuza nayo radio. Eh, ubwo nyine tugenda kuga tutasanga yagiye. Harje ni haba y'abakobwa ra? Ego gusa utaza kuzana bwa bwo ryubwa bwo kwitereteshwa ibintu tanase. Ako se ubwo wumara iki niba nabyo nzuka butananyigisha. Aho guru wa kunseka gusa. Uzaje bimembera so. Wowe se babikwigisha barakwishyuje? Batanyishuza. Siko kina sha. Ushaka ngahe se ngurange unyigisha fresh. Ufite ibihumbi 20. Ibihumbi 20 se ndimo ndagura iki bwana cy'ingurube. Mutatanga ngenda nigendera no kuninza. Tuki, basi ncamake ndebe ko nayabona. Wowe suratanga ngahe? Sha narinzi ko wakabije utarenza nk'ibiceri 300. 300 sengeye ndi ubugo. Ndese ni ngwibumbi 20. Urankoresherezamo no buko. Aya nyuma yawe nangahe? Okay, nuhunda kwa 500 rwose. Sana byibura bibiri yonyine. Okay. Kanongezeho ndagwa 550 basi. Gusa 50 wongeye urumva yagura icyo. Urahita urya mikibombo nawe utushisha wumva wallahi. Sana nje nzaza nkubwira imito mama cyase nzumva umbwira zanwe. Aho nabyo ntacyo akosuni tukiho byize gute n'ukunungana. Byo nibikureba kuko mu byo uzanishira ibyo nibirimo. Aha. Bishwa yo tugende cyangwa dusange da masani yagiye. Akose tukwi. Tugende gabanye. Urabona ko twageze tuje gutira radio n'abyabakobwa. Shatsu kin gose ndabikwemereye nta byabakobwa nanye nje gutira radio gusa nyine nabyagusa you will move out of this house so
Ako gusa. What? Na bya gusa ariko siko nakubwiye. Namutse neza sarimo. Nawe hari imwe mushakiraga ikise. Niwe twashakaga bare bamudutumyeho. Eh, sawa nacyo muraza kugaruka ubwo yaje. Araza kugaruka ryariza. Eh, sinzi neza gusa yagiye yambaye kamambiri, ashobora kuba ari hano hafi. Cyangwa se mugende mugaruke yaje. Okay, kadutaye turagaruka mu kanya. Hakotsuke twanamutegereza kuko n'uri nta kintu kiri kutwirukana. Nutahe wowe. Ndashaka gutakura uyu mukobwa ubonye ahanga. Narenga natangiye nabyo nafuze. Natageze ubyumva. Nyana uko kuboko kwawe kuri mu mugongo wanjye kuranshaka ikikundi ibinyungu. Okay, cyangwa mu mene mero zanyu nze kubahamagara naza. Sister atahubwa ku kantu. Kantu ko sawa cyane. Sister shiramo ratanganze kuko yahamagara. Sawa sister ubwo turaza kugaruka. Kimvuse wambabure koko tukora turi kugenda koko arakanirisa wa cyane tuka tugumya nga tukamutegerereza chimye yuko sigara kubera rya mukobwa ngenda sigara hano nkora iki nyine nawe turasigara nanga ari kunyigisha ukuntu najya mutera mudutoma duke dukenye kuri turi wasaza okay none ndaguye igihumbi nutama bibiri byora kandi nabwo iminota mikeye umvumva nyine umvumva okay bibiri ndabyemeye nacyo ngo dusubirane wowe nande ko ari wowe ujya yo gusa ngiye ngagoma hano ubage wifashe aha ahubwo ngaho mbwira ubwo ndabanze iki rero sasa rero genda umutere story za karitsizo ku rusengero n'izo kwishuri zose nawe nubona kuganirije utushyiraho niza n'umuntu w'umugabo nyine ahubwo rega rica ngo kundira tsuki nazonya kunzana ibyo bintu ngo natazarisigaye isusu Ataraza sinababwiye ko nagaruka ndababwira. Erega nako twagiye twawe tugumye ara tuba tumutegereje. Rero ubusubiye yo mukomeze mu mutegereza hari imbe. Ako nyine naragushakaga. Wacakiraga iki? Nyine byaba byiza nsanze hano nkabona kukikubwiye. Akasakumirura. Gravova bane subire mu mirimo narinde. Nyine. Yenyiga muri secondaire nyine tu. Narinzi biyoroje byo mu rwego rwo hejuru ku buryo najyaga ngiramo amanota menshi wenda nuko ntuzuzaga ariko nagiraga mu mico noneho shimiyo naruzuzaga neza ijana ku ijana ntayipfuka ibyo se binde bahiye ako nabaga n'uwa mbere mu ishuri nyine nubwo ntuzuzaga biyoroje niba waramubaga no Yera akinaga umupira. Ndibona football ubandenze mfunga za centre ari nge uzikata rumva. Basketball nayo nago nayinyize cyane ariko football yo nari ndenze. None nge washinze na club ya dance moderne mu kibuga. Ujye nakubitaga amapamo muke. Faya nyereza rumva. Faya nyereza. Faya nyereza. Faya nyereza. Nakomeza unyereza unageze. Ko naraya nyereza. Tunyura mu bibazo tizitiza n'ibi. Icyo namenye nuko ushaka rufushobora. Yachemana no tuzo twigendera. Byaye se ko mbaye nyimuvugisha nkata mbona ari igende. Asanga wamuzana bya bindi bya byibikaye ngo abaguwa mbere. Nase siko wambiye so wambiye ngo ngo nyene mu gira stories zo kwishura. Na mushakira ibindi so utamuzanira ibyo bibiroti bya. Oke no nombira ibyo njye ndakumubwira rero ubu ngubu. Ucyure kubikama nayo wan abana bakunda abantu bafite soga bagira ino kigurutya unarigatiminwa I unidunda nushyama ibintu byibikabyo. Nta byuze. Sitacazirimbo wakira. Ngo bani bene wanyu. Ako nawe uri bene wacu. Tunyura mu bibazo tizitiza n'ibi. Icyo namenye nuko ushaka rufushobora. Ushaka rufushobora. Tunyura mu bibazo tizitiza n'ibi. Icyo namenye nuko ushaka rufushobora. Ushaka rufushobora. Ushaka rugushobora.
baguha ubusabira ni ibintu biranyira ni ibintu uri kubwira umuntu njyanaje ndabagata bananera n'indobozo birana ni ibintu wowe yandutse sa kugarutse witotomba nabyo nibiciyemo byakunda gute so uri kumbwira ibintu najyara ipfa bagahita bananchira wowe birana ni ibintu aha nekirije gitekerezo keze ko ni karurangiza noneho kuri giye no kubuvuga ngo ibitekerezo ngo byanyuma nibyo byarurangiza guke tari byo heraho ubu ngukazana ibitekerezo byawe indi nyuma ntacho mumbire umuntu ushatse kuvuga ko imana ngiza ruko yaramaze ubusi yabo umuriro ntago mba mpi ukuri ko imana n'igisorekere kiraho cyanesheje umutwe n'ese ntago wakwirukana umuntu utamenye amazi ubusi uzabona umugabo bigenze bite patureke ibyo by'abagabo bana ubundi se ikintu bagushakiraga bakikubwiye twavuganye noneho ugende ubwire uwo muhungu w'imbwa guteshaga umutwe aze hano rikajya kukibwira Baya tugenda papa aragushaka icyo nzi cyara gukuramo iyo kotse. Uziki se kandi ngiye. Baya nyine ngwino tugende. Asa se ngiye wanditse. Ngwino tugende. Asa se wanditse ngiye wanditse. Wanditse wanditse cyo ranchaka iki. Asa wanditse ngiye. Ngwino tugende. Aho wanditse ngiye. Ngwino tugende. Asa wanditse ngiye. Asa wakinye cyo nacyaza ukagihunga. Aho bagiye kunda sawe ngo ndi guhunga cyana. Nibashaka ibakurasira mu rukundo ahantu z'ukuntu kupfira mu rukundo ari byiza. Gusa cyase yanagiye uri muranyeje ngiye bage no kunye uri muranyeje ngiye nako ti kukusha uri muranyeje wewe wigije nabi muza yewe what hey kikati kirwa anubwo yari ngiye ningase ari cyakabiri ukunda umukobwa wanjye cyangwa nago umukunda ukunda umukobwa wanjye cyangwa nago umukunda agaramba nago umukunda ehe ibyo biroroshye n'izi ko ngiye kugira inama yo kuntu wajye umutereta niba utamukunda abo ntacyoze ndamukunda ehe uramukunda ehe okay okay kanze nkwereke ibanga ryatuma nyina umugero ukamutereta neza ehe dore ibanga ndi aha hanyuma umukobwa wanjye cyamukunda Ndamukunda mukunda ngo ni umukunda ndamukunda Hano ni muri Action Driving and Language School twigisha neza indimi kandi mu gihe gito cyane arizo English French Swahili Chinese hamwe n'izindi zitandukanye ubona professeur mu gihe cy'ibyumweru bibiri byonyine permis mu kwezi kumwe byombi nta muri tsindwa ushobora kubona certificates mu gihe gito cyane harimo TOEFL IELTS DEF TEF n'izindi nyinshi zitandukanye ushobora kumenya gukoresha mudasobwa mu gihe gito cyane ikaze muri Action Driving and Language School